Ninakwakira ubu ngubu nkifite amaraso ahagije mu bwonko, ntabwo ndi buze kubyibuka. Uravuze ngo nkwica mu mutima se? Mu kanya amaraso araba amanutse mu zindi ngingo. Sure? Cyane. Niyo mpamvu Ubwo rero- nkukunda. Icyo kinyica mu mutwe rwose no mu mutima. Ndayigisokoza. Mbabarira, mbabarira. Ugatinyuka ngo nkubabarire? Uzanye gusaba imbabazi nyina wa nyoko? Njye nta mwanya mfite w'abakecuru nk'aba bameze nk'abasazi. Dore uko arora. Ujye ugenda ureba inzira urimo n'umuhanda ugendamo, urebe neza, ureke kugenda uhutaza abantu. Nta matwi ufite? Kuruguta amatwi wawe wumve. Nta soni. Nimeze neza, ndi muri siporo. Warungwishije uburyo nca amazuru, wari kuntizaho yawe. Buraje bya bindi by'abakecuru ngo nogoshe, ubu se urabona bidasa neza? Ariko ushaho usa na so. Nawe iyo nkurebye gusa, uyu musatsi wateretse, ubundi usa na so. Iyo nkurebye, mbona uri we musa. Ahubwo rero nyine ni mpamvu buriya nshaka kuza kumusura uyu munsi, uza no kundeba, nubwo wari wabimbwiye nyine ko uzaza, ariko nanagufitiye n'agasurprise nyine. Ngufitiye agasurprise, urumva? Nshaka kuguhuza n'umuntu. Linka! Linka! Ngwino usuhuze umuntu w'ingenzi mu buzima bwanjye. Muraho neza. Linka, uyu ni mama wanjye, mama. Uyu ni Linka niwe. Nakoze amafuti ariko. Buriya rero nta nubwo ikibabaje cyane ari umubyeyi, ahubwo ni pari ukuntu uzamwegera umubwira ukuntu wamutukiye nyina. Wowe uzabisobanura mu buhe buryo? Uzabivuga mu yahe magambo? Ese koko waratinyuka ukamushinga wabonaga mungana mwana? Ibi ntabwo ari byo. Ndabizi, ibyo nakoze ntabwo ari byo kubarirwa, ariko ndagusabye, wiriya wambabariye, kuko kuri ari urukundo rwanjye rwa mbere.